nashimwe. Haleluya. Buri ikintu kimwe iyo abantu bateraniye hamwe bagomba ngo guhuza imitima. Yesu nashimwe. Bakamera nka ziriya ntumwa za Yesu ziri mu nzu imwe ngo zari ziteraniye ahantu hamwe ngo kandi zihuje imitima. Yesu nashimwe. Haleluya. Kugira ngo umwuka wera ngo yaramanutse agera kuri buri muntu wese. Yesu nashimwe. Ariko iyo amanutse agasanga umwe ari ku ruhande cyangwa se ari gutekereza ibindi ntago babasha kuba bari hamwe mu mwanya umwe. Yesu nashimwe. Buri muntu wese aba yibereye mu byo bitekerezo cyangwa se mu yiwe migambi. Nyamara iyo twaje kureba Imana tugomba gutekereza bimwe. Yesu nashimwe. Haleluya. Kubera yuko kije kutureba cyaba gishaka twese. Yesu nashimwe. Haleluya. Nukumva yuko kuba waje cyangwa tukaba tutaziranye niwumve yuko utaje gushaka Imana ahubwo waje gushaka nanjye icyo naje gushaka. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Niyo mpamvu tugomba twese guhuza imitima. Yesu nashimwe. Ugomba kwemera niba ari amashyi akakomwa, niba ari ukwirimba tukaririmba kubera yuko twaje kureba umubosi umwe. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Nukuvuga ngo iyo twaje kureba umugabo umwe niwe tuba turangamiye kugira ngo tugire icyo tumukuraho. Yesu nashimwe. Niba ufite undi bosi ahari nge nkaba naje gushaka Imana ukaba waje gushaka mugenzi wawe ntago turi buze kujyana. Yesu nashimwe. Nikiri buze kutujyana ntago turaba turi ari kimwe kuko uraba waje gushaka ibye nawe naje gushaka ibyanjye. Ariko niba waje gushaka Imana ureke duhuze umutima. Yesu nashimwe. Haleluya. Ureke duhuze umutima kubera ko icyo twaje gushaka ni kimwe kandi icyo naje cyo twakuzanye unyemere twese dushaka Imana. Yesu nashimwe. Haleluya. Nurebe kuko ufite byinshi wikoreye, nurebe ibibazo byinshi ufite, wumve ko n'Imana byayinanira. Yesu nashimwe. Niwumve kuko bikuremereye ugire ngo Imana niyo ibikwera remererwa. Imana nta kijya kiyinanira. Yesu nashimwe. Haleluya. Ubundi biba byiza uje gushaka Imana uzi neza ko inashoboye. Yesu nashimwe. Haleluya. Ukaba uzi ko ishoboye nta kijya kiyinanira. Ukaba uzi neza ko ibyawe ufite ugomba kuyibyereka kandi ntigire ikinanirwa. Yesu nashimwe. Wabibwira umwana w'umuntu akagira ahishwa ariko Imana yo nihishwa. Yesu nashimwe. Wabibwira umwana w'umuntu akumva birakomeye akavuga ati yo ndumva biremereye ndumva binagoye ariko Imana irakubwira ati byose kuva wamaze kuhagera tuza. Yesu nashimwe. Haleluya. Kandi buryo twamaze kugera imbere y'Imana dusabwa gutuza. Imana ikaba ari ibasha kugira icyo yikorera. Yesu nashimwe. Kubera yuko iyo wamaze gutuza ukayibyereka bituma ushyira umutima hamwe ukavuga ati kuva namaze kugira kwa karuhura ya mitwaro yanjye yose araza kuyinura. Yesu nashimwe. Niba mukunda kuraba filime mukaraba filime ya Mukristo amaze kugira ku musaraba bya bindi byose yari yikoreye byamaze kumuva ku mutwe ubundi araseka. Yesu nashimwe. Haleluya. Ariko bya bindi bikimuriho ntabwo yarayigeze aseka cyangwa se ngo agire umunezero. Niyo wagira umunezero muri ubu buzima ugatura heza ukaba heza ukajya neza ariko udafite Yesu nta munezero ufite. Yesu nashimwe. Uba wita ngo wakanya gatoya. Haleluya. Uwo ngo wita wakanya gatoya kubera yuko uba uri kujya neza ukumva ni sawa ariko ntabwo ujya utekereza yuko inyuma cyangwa se imbere wabasha kugera hari ntabwo ubitekereza ariko iyo turi muri Yesu tugomba kumva ko turi mu byiza. Yesu nashimwe. Niyo wajya neza ndetse niyo wakambara neza iyo ufite Yesu ukomeye. Yesu nashimwe. Haleluya. Nta kijya kibasha kugutera ubwoba ariko niba udafite Yesu ubuze ikintu gikomeye. Yesu nashimwe. Haleluya. Ariko namahere kuva waje ahangaha ni Yesu waje kureba. Yesu nashimwe. Kandi ngo bamuhungiyeho bose ajya abasha kubakira. Amen. Yesu nashimwe. Ntabwo waza ngo gusubiza inyuma ahubwo arakwakira. Niyo kagushyira mu nama ze. Niba nawe waje gushaka Yesu umushakana umwete. Yesu nashimwe. Haleluya. Bya bindi bikuremereye ibyo bituru bishyire hasi bwati namaze kugera imbere y'Imana. Ntabwo ngomba kuvunwa nabyo ahubwo ngomba gushaka uburyo ki Yesu agomba kundengera. Yesu nashimwe. Nakundaga kuvuga yuko iyo umuntu agiye gusenga bya bindi byose bimugoye aba yarabanje kujya mu inshuti bikananirana yagera mu miryango bikamunanira ahubwo akavuga yuko akigira inama yo kuvuga ati kwa Yesu babishobora. Yesu nashimwe.
Amen. uwo mutima ni mwiza uvuga ati kwa Yesu barabishoboye. Kubera iki? uba warabibwiye papa wawe, ukabibwira imiryango yawe, ugahera hasi no hejuru, tukaba dufitemo n'abakomeye, abo bikabacanga, ariko Yesu we wahagera kijya kimucanga. Yesu nashimwe. Haleluya. Iyo wageze imbere y'Imana ugomba guca mu maso, ubundi ugategeza icyo Imana waje gushaka, kandi ntabwo ugomba gutaha uko waje, nta nubwo ugomba gutaha amaramasa, kuko ngo nawe ayikora ugomba kwikorera amaboko. Yesu nashimwe. Haleluya. Turasomana amagambo makeya, ntabwo ndi butinde n'urufunguzo. Yesu nashimwe. Ndaguha urugero rutoya. Iyo umaze kugera ku muryango ugakingura, ntabwo ujya ubasha gutinda hanze. Yesu nashimwe. Uhita kukingura ukinjira. Nanjye rero ubwanjye nje gukingura, nawe ntutinde kumva ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Haleluya. Ukingura imitima ndetse n'amatwi abashe kumva. Amen. Ye gusohoka mu matwi ngo bice ubyumvire mu gutwi kumwe ngo bize mu kundi, aho kureka ibintu bijya mu mutima. Yesu nashimwe. Haleluya. Ye gusoma Zaburi 20. Zaburi 27 umurongo ni uwa mbere. Yesu nashimwe. Zaburi 27 umurongo waho wa mbere, 27 umurongo waho wa mbere, wageze yadusomera. Amen. Umurongo wa mbere aravuga ngo Uwiteka niwe mucyo wanjye n'agakiza kanjye, nzatinya nde? Uwiteka niwe gihome kinkingira ubugingo bwanjye, ninde uzaminza umushyitsi? Yesu nashimwe. Haleluya. Muri uyu mugoroba ijambo rirakubwiye ngo Uwiteka niwe mucyo wawe. Yesu nashimwe. Nikaba ari na mucyo wanjye. Ese ngo nabasha gutinya nde? Ese nabasha guhindwa umushyitsi n'iki? Yesu nashimwe. Haleluya. Igihe cyose waje gushaka Imana ugomba guhindura umushyitsi imbere y'Uwiteka Imana, ntabwo ari imbere y'umwana w'umuntu. Yesu nashimwe. Haleluya. Kubera ko Yesu wenyine niwe ujya ubasha gutura imitwaro abantu batareba. Yesu nashimwe. Ushobora kuba wikoreye imyumbati n'ibijumba, abantu bakabona yuko uremerewe, nyamara twe ibyo twikoreye bindi ntabwo ari imyumbati cyangwa se ibijumba. Yesu nashimwe. Turemerewe n'ibindi bintu abandi bantu batabasha kureba, ngo babashe kubirebesha amaso ahubwo ati ngwino nyakire. Yesu nashimwe. Ibyo byonyine ni Yesu wenyine ubigutura. Haleluya. Haleluya. Ijambo riravuze ngo Uwiteka niwe mucyo wanjye. Yesu nashimwe. Akaba ngo n'agakiza kanjye. Yesu nashimwe. Amen. Iri jambo iyo ugeze mu makuba ukajya mu bigeragezo, ukibuka yuko Uwiteka ari gakiza kawe, umutima wawe uratuza. Yesu nashimwe. Umutima wawe uragenda ugatuza, ukavuga ati Uwiteka niwe mucyo wanjye ni n'agakiza kanjye. Yesu nashimwe. Haleluya. Uwiteka ari mu ruhande rwawe, nta kintu cyabasha kukurwanya. Yesu nashimwe. Haleluya. Naho imiryango yaterana, inshuti n'abavandimwe bakakwanga, Yesu avuga ati nge ndi mu ruhande rwawe. Yesu nashimwe. Igihe umutima wawe wihebye ndetse wiganyiriye, ukumva uri wenyine, ariko nyamara ntabwo uri wenyine, ariko uri kumwe na Yesu. Yesu nashimwe. We gutinya. Mwibyo uvuga ati ngo reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda. Yesu nashimwe. Imana ntabwo igisinzira, nta nubwo igenda ngo ihunikire, aho korira imaso. Yesu nashimwe. We gutinya rero, aho ko shika mushake Yesu. Yesu nashimwe. Amen. Reka gutinya ibizakubaho, Yesu azakurinda. Amen. Amen. Ibiteye ubwoba naho byaza, Yesu azakurinda. Erega n'ubu kuba uriho ntabwo ari kubw'imbaraga zawe.
Yesu nashimwe. Hari abantu bazi yuko babeshejweho nuko bajya kabiri ku munsi. Yesu nashimwe. Akumva ko kuba ndyama nkaramuka ari ukubera imbaraga ziwe cyangwa se ubwenge bwiwe, ariko kuba twebwe turamuka tukabaho ni ukubera Yesu. Amen. Yesu nashimwe. Kubera ko dushobora kujya kuryama ariko ntitubyuke. Yesu nashimwe. Haleluya. Ariko kubera Imana tujya tubasha kubyuka, nyamara ibyari bitwasamiye impande zacu byari bihari, nyamara ibyahigaga ubugingo bwacu byari bihari, ntabwo byigeze bisinda, nyamara wowe wasinziriye. Yesu atakubereye maso ntabwo waramuka. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Bo ntabasha gutinya nde? Niko ijambo ryatubwiye. Yesu nashimwe. Niba Uwiteka ari umucyo wawe, umwikomezeho. Niba ari agakiza kawe, ugakomereho. Yesu nashimwe. Niki cyabasha kuguhindisha umushyitsi uri imbere y'Imana? Niki cyabasha kugutera ubwoba wiringiye Yesu? Niba tuzi ko ari umugabo ukomeye, akaba umugabo ku rugamba atajya atsindwa, ntabwo ugomba kugira ubwoba. Yesu nashimwe. Haleluya. Rwari urufunguzo, ariko wumve ko ijambo yavuga ati Uwiteka niwe mucyo wanjye. Yesu nashimwe. Bo nabasha gutinya nde? Ese mu biteye ubwoba bije nabasha gutinya? Ese ikintu cya mbere ugomba gutinya ubundi, mubwire ikintu kimwe cyonyine, ni ugutinya icyaha. Yesu nashimwe. Kuko iyo wamaze gutinya icyaha, Imana iba iri imbere yawe. Yesu nashimwe. Ariko niba utari gutinya icyaha, ntabwo Yesu subwara bari imbere yawe gute? Uraba wambaye ubusa imbere yayo. Yesu nashimwe. Ariko nuhindisha umushyitsi n'ibyaha, ukavuga ati ndumva nifuza Yesu, nubwo ndi umunyabyaha ariko umbabarire, imbabazi zawe zimbonekeho. Yesu azaza. Haleluya. Azaza. Kubera iki wamutabaje? Yesu nashimwe. Kubera iki uza wahindishije umushyitsi na bya nko kumva ko bigoye, ukumva ngo uri mu ntambara, ukumva uri mu bintu bikomeye, uri kumva ibijyanye n'uwe biriho, nyamara n'undi nawe biriho. Si wowe wenyine. Yesu nashimwe. Niyo waburara cyangwa se ukabwira, menya ko Yesu ari we mucyo wawe. Yesu nashimwe. Kutigeze se uhura n'ibindi bibazo ukaba waburaye gusa. Hari n'undi waburaye si wowe wenyine, ahubwo wowe shaka mu maso y'Imana. Yesu nashimwe. Nuhindisha umushyitsi n'ijambo ryayo, izaje kukureba. Yesu nashimwe. Dutinye icyaha gusa. Amen. Muri iri jambo reka nkubwire, kuramo ikintu cyo gutinya icyaha. Yesu nashimwe. Numara gutinya icyaha, ibindi byose biregerayo. Yesu nashimwe. Ubukene niyo bwaza avuga ati ntabwo ibyo mbyitayeho. Uburwayi niyo bwaza simbyitayeho. Kubera iki Yesu abasha gushobora byose, na bya bindi byakunaniye ajya abasha kubishobora. Nitumara gutinya icyaha, yaba twatsinze byose. Yesu nashimwe. Amen. Ntacyo nkinguraga, ariko ndacyakubwira ngo Uwiteka niwe ari umucyo wawe. Ntugire ikintu ugomba gutinya, aho gutinya icyaha. Murakoze. Reka dusenge. Mana yacu, ndagushimye ndaguhimbaje. Gushimiye kugira neza kwawe. Uri Imana ivuga bikaba ndetse wategeka bigakomera. Ijambo ritubwiye neza ko rero umucyo wawe ndetse ukaba n'agakiza kacu. Nyemera utwambike imbaraga, uduhe kunesha icyaha ndetse n'igisa nacyo. Unyemera imitima iri aha hantu uyikomereze amaboko. Twebwe ubwacu ntaho twabasha kugira tutagufite, ariko tugufite dufite byose. Uragahora ku ngoma kubyumvishe. Nigusabye nizeye Yesu Kristo. Amen.